icya mbere namubwira no kwiyemeza kutarekura umuryango we. Numva ngo ibindasa imyambi Satani anyoherezaho akoresheje abantu batandukanye, icyo Satani agamije no kugira ngo wa muryango wanjye nkurekure. Ukwiye kwishakamo imbaraga, ukwiye kumwami Yesu, ukwiye mu bajyanama beza kutarekura umuryango wawe. Icyakurasaho icyo ari cyo cyose n'ubukana cyaba gifite uhirima ugwagwana no gukomeza umuryango wawe no kutawurekura. Ikindi, iyo umuntu yashaririwe cyane n'ubuzima akwiriye kudakomeza urugendo ari wenyine. Ni byiza gushaka umuntu mwaganira, ni byiza gushaka umuntu wabwira, kuko buri urugo nubwo twagira abajyanama babi nubwo twagira abantu badusenyera, ariko nitwe dufata icyemezo cyo kurusenya cyangwa kurwubaka. Rero nongere mbwire abashakanye ko responsibility ni ikimiryango yabo izaba cyo, nibo babifitemo uruhare. Nta kuvuga ngo mama yaransenyeye, muramukazi wanjye yaransenyeye, baramubanje baransenyeye, warisenye mu yandi magambo, warabyakiriye. Ntabwo urugo rukwiriye kurobanura. Nubwo tuvuga mu Bukristo kugira neza, gucumbikira abashyitsi, kujya gute, ariko ndahamya ko hari umushyitsi nacumbikira, ubutaha yagaruka simucumbikire, kubera ko yaje kwangiza umuco uri mu rugo rwanjye. Shuti mukunzi w'ikiganiro ubutumwa bukiza kinyura ku Gakiza TV, amahoro y'Imana abane nawe. Nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Nge ni Pastor Desire, ndi kumwe na mugenzi wanjye dufatanyije muri uyu murimo wo kubaka umuryango ziko mukunda muri benshi, kandi atanga umusanzu mu kubaka umuryango no kuzana abantu benshi kuri Kristo Yesu. Reka tumwakire. Yesu ashimwe, murakoze. Nishimiye kuba muri uyu mwanya ukungurana inama n'ibitekerezo. Nitwa Rutanse Mazimpaka, Imana ibahe umugisha. Nk'uko mumenyereye, tujya dutegura inyigisho ku bijyanye no kubaka umuryango. Kuri inshuro tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ku mibanire n'aho twashakanye. Twatekereza ngo imibanire ni byiza ko biri ngombwa ko tuyivugaho. Yego, biri ngombwa, kuko iyo usomye amategeko 10 Imana yahaye abantu, amategeko 5 ya mbere areba umuntu n'Imana, amategeko 5 akurikiyeho areba imibanire y'abantu n'abandi. Yesu nawe yahiniye mu mategeko 2, aho yavuze ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge n'imbaraga, hanyuma ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Iyo usomye Abaroma 12 uhere ku murongo w'9 kugeza kuri 21, abantu bakunda gusoma Bibiliya mwaza kuhasoma hakatangira havuga ngo urukundo rwanyu rwe kugira ubujyajya, mwange ibibi runuka, muhorane n'ibyiza, ku byo gukunda bene data mukundane rwose, kubyicubura umuntu ashyira imbere mugenzi we, bagakomeza n'ibindi byinshi. Uyu munsi twahisemo kuvuga ku mibanire, ariko imibanire ishingiye cyane cyane n'aho twashatse cyangwa twashatswe. Ubwo bivuze abanyokobukwe, baramubawe, bashiki b'umugabo, abantu mukunda kubana. Iyo mibanire akenshi hari ubwo iteza ibibazo, ukabona umuntu yananiwe kubana na nyirabukwe burundu, yananiwe kubana na bashiki b'umugabo cyangwa se abavukana n'umugabo, nk'uko abagabo nabo bibaho bakananirwa kubana na ba nyirabukwe, bakananirwa kubana n'abavukana n'umudamu we cyangwa se basaza be. Turi muri Afrika, umusi w'ubutayu bwa Sahara, aho umuryango ubaho utigenga wonyine, ahubwo akenshi tuba dufite abo tubana mu rugo. By'umwihariko turi mu gihugu cyagize ibyago, haba Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, abantu basigaye ari imfubyi. Ugashaka umukobwa ureze bene wabo bavukana, ari nta handi hantu bafite bari bube, cyangwa se umuhungu ureze bashiki be na bene wabo nta handi hantu bafite bari bube. Iyo ashatse akavuga ati ngize amahirwe mbonye ahantu ho kuba, ibi bikunda kuzana ikibazo iyo mu mibanire. Noneho umudamu akananirwa kubana na ba bana udafite aho bari, aho uri bubohereze. Nta nubwo twakwibagiwe kuvuga ko hari igihe umuntu agira ibyago agapfakara akaba afite abana, noneho wa mudamu umugabo ashatse akazananirwa kubana n'abana b'umugore wa mbere, aho abana bahora bumva ari mukase, bakumva ntibishoboka nyine nubwo ntacaba cabaye, ariko akumva ni mukase. Bikaba bizwi muri sosiyete ko kubana na mukaso bidashoboka, cyangwa se
bikaba nyene nabo bafite n'imyitwarire itari myiza. Ikiganiro cyacu nawe tugiye kukiganisha nagira ngo pasteri adusangize ni iki Bibiliya mu by'ukuri ivuga ku mibanire y'abantu. Bibiliya idusaba kubana n'abantu bose amahoro mu rwacu ruhande aho bishoboka. Ni ukuvuga ngo nk'umukristo ushobora kudasanga amahoro, ushobora kutakirwa n'amahoro, ushobora kukwakirwa na impagarara, ariko biri dusaba kubana n'abantu amahoro. Mu Baroma 12 reka mbere ku murongo 17 kugeza ku 18 haravuga ngo ntimukiture umuntu inabi yabagiriye, mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekera abantu bose ari byiza. Niba bishoboka murwanye iruhande mubane amahoro n'abantu bose. Harimo abantu bahita bafata ijambo kuvuga ngo niba bishoboka atubwira Imana yateganyije ko n'igihe bidashoboka. Oya, nk'umukristo uruhande rwawe rugomba guhora rutanga amahoro tutitaye ku buremere bw'ibyo wasanze. Yego. Mu by'ukuri ukomoje ku kintu gikomeye. Ntekereza ko umuntu ageze kuri urwo rwego aba ari umukristo pe. Yego. Aho umuntu ashobora kubaho yumva ko agiye gutanga amahoro, akabasha kubanira neza abandi nubwo bo baba bamubaniye nabi. Bibiliya ntabwo yigeze ivuga ngo iyo ivuga ngo mugwawe ruhande ubane amahoro n'abantu bose, nuko izi ko bishoboka ko batakubanira amahoro. Yego. Nagira ngo nta bushakashatsi nakoze, ariko dufite itsinda rinini cyane ry'abadamu agakiza women, harimo abadamu benshi. Kimwe mu bibazo nabonye bikomeye ni imibanire yabo nabo n'uruhande rwaho yashatse. Mu by'ukuri ni ikihe kibazo kihari? Navuga ko ikibazo gihera ku byo twumvise. Hariho isura ya ba mukase babi, ya ba nyirabukwe babi, umuntu aba afite mbere. Kuburyo uzasanga n'umwana w'umukobwa asenga ngo ngiye Imana igizamo umugabo utagira nyina. Urumva ni ibibazo. Nawe ntufite nyoko, nkaho wakwifuje kuzasanga undi mubyeyi utangiye gusenga Imana ngo uzame umugabo utagira nyina. Kuburyo ashobora kwangira n'umusore kuko afite nyina. Nuvuga ngo hari ibintu twakiriye, ni bya bindi by'umukobwa w'umwaga tukisha bose, niko ko hari abanyirabukwe babi, niko ko hari abakazana babi, niko ko hari abaramukazi babi, ariko harimo n'abeza. Nimbanze nshyire mu mutwe kugira umuryango n'amaboko azanshyigikira, nabyara maboko akaza kumpemba no kuntindirikirira n'umugisha mu gihe nafite ababyeyi. Ariko ibyo bintu twakiriye mbere byo kwishyiramo ko ari babi, ari abatesha mutwe, bituma dushobora kugenda twashyizeho za protection, twambaye za jire za antibare zikomeye zituma twitegura guhangana n'ahatari impamvu yo guhangana. Rero icyo navuga ku mugore w'umukristo toujours ni uko afite umugisha w'uko ashatse umuntu ufite umuryango. Ibyo deja ni umugisha, ntabwo ari ikibazo. Ni umugisha kuba ngiye gushakana n'ahantu hafite amaboko, kuko abavandimwe b'umugabo ni amaboko yanjye, ababyeyi be n'abanjye, rero ni amahirwe, ni umugisha. Nitangira kubifata nabi nta nikiraba. Duhera aho ngaho, nitangira kubifata nabi nta nikiraba. Kandi ningira ibyago nagenda kuko ngasanga ntibanyakiriye neza ngewe nk'umukristo, nanjye nzahagarare nk'umukristo. Uvuze akantu gakomeye, aho umuntu agenda yambaye jire y'imigwano mu by'ukuri yikwije, kandi agasanga n'urundi ruhande rumwiteguye, ukavuga ati buriya tutamushyize ku murongo hakiri kare bizazana ikibazo. Hari akandi kantu nibaza ko gashobora kuba ifundo ry'ikibazo, aho umuntu ashaka ariko ntaveyo. Reka mbisobanure muri aya magambo. Bibiliya iravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akajya kubana na mugenzi we akaramata. Hari abagabo rero batavayo, bagakomeza kugendera ku bitekerezo bya ba mama babo, kandi koko baba barabaye nyine yaramutwise amezi 9 akamurera akamukuza, ariko bikamugora kumurekura ngo amurekurire mu maboko y'uwo bagiye gushakana, akazakomeza kumuha amabwiriza. Noneho umuhungu nawe agakomeza kumva nyine ari umuhungu wa mama we, cyangwa se bashiki b'umugabo, cyane cyane iyo umuhungu ari ufite ubushobozi ari bubagenera imibereho n'ibiki, bagakomeza kumuha agakomeza kubakira kuri ibyo. Abafite ibibazo bimeze kuko babagira ihe na nahera ku bahungu, wenda nkabona kuvuga ku babyeyi. Umuhungu ugiye gushaka akwiriye kubanza kuba yemeye gukura mu mutwe, ni ukuvuga ngo akwiye kuba arimo kwinjira mu kuba umugabo atarikira umuhungu wa mama. Ni ukuvuga ngo niba ndi umugabo, hari ubwigenge butasuzuguye ababyeyi, butaretse kubashyigikira, ariko hari ubwigenge bw'urugo rwanjye ngomba kuba niteguye no kururwanirira. Kuko
mama wawe yagutwise amezi 9 ndabivuga nanye ufite abahungu bazazana bakazana yagutwise amezi 9 ni koko nibindi mwararuhanye hari igihe mwararuhanye umuruho mwinshi ukabona nyine ubaye umugabo kubera ko mama wawe yagufashe ni byiza wamwubaha wamugenera umwanya ariko wahisemo kuzana umugore kandi uwo mugore wamugeneye umwanya wa mbere mu mutima wawe rero ukwiye gushyira ibitekerezo byo kuba umugabo kuruta gukomeza kuba umuhungu wa mama ikindi nabwira ababyeyi beza ubundi bazi ku rugo ari indi ni ikindi kintu cyavutse gikwiriye kwigenga ababyeyi beza bafasha abahungu babo kuba abagabo no babashyigikira baganisha kurushaho kwegerana n'umugore wabo ariko kuko isi imeze nabi hari igihe ababyeyi bikunda ku buryo abayumva niba umwana ahembwa 100,000 yumva agomba kujyana iwabo 80,000 cyangwa 50,000 ibyo bintu biragoye none si urugo rushyashya n'abana bagomba kuvuka bazubakwa gute ku buryo atibuka ko nawe ari umubyeyi kandi yigeze kuba umugore akifuza kwicara n'umugabo we akaba yabwira umuhungu ko agomba kuza kumureba amasaha ntazi umubare wabo niba avuye mu rugendo abanza guca kwa mama akamutekera kandi ari n'umugore umutegereje rero umubyeyi atikunze ahubwo afasha buryo afasha umuhungu we kubaka urugo rwe neza rero turabwira abasore narekera kuba umuhungu uko yiyemeze gushaka ubundi gushaka ni responsibility birenze umunyenga birenze gukora sex n'umugore wawe ni uvuga ngo ni responsibility wiyemeje kuba umugabo hagarara nyine kigabo kandi utagize ibyo wangiza udasenye umuryango nanone wavutsemo nifuza ko tuvuga ku mpande ebyiri hari umuntu yagushaka mu muryango ndavuga abagore akazangira ibyago nyirabukwe ntamukunde bimwe ba nyirabukwe n'abakazana cyangwa se umuryango w'umuhungu nyine ntumukunde bene uwo muntu ugize ibyago akashikira mu muryango umeze ukiye kwitwara ate nabanza kuvuga ko abagushije ishyano kuko agiye kubana n'uwo mugabo imyaka cyangwa umugore bagiye kubana abo bantu bashakanye bagiye kubana ubuzima bwabo bwose kandi baba ya miryango yombi nayo ni amaraso ye nabo ni abantu batazatandukana hari ibintu utahinduza mu buzima ntiwahinduza umuvandimwe ntiwahinduza ababyeyi ni ukuvuga ngo ni ibintu bifatanye icya mbere navuga navuga ngo umuntu abagize ibyago ariko hari icyo yakora buriya urukundo rukemura ibintu byinshi gusa nyine bisaba imbaraga bisaba imbaraga gukunda umuntu utagukunda ntabwo biri aha hafi ni Kristo ugwira muri njyewe akabinshoboza rero nabwira ari umugore ugize ibyago akajya mu muryango utamukunda nabiba urukundo nicyo cyonyine cyamuha imbaraga zo kubasha no gutura uwo mugabo stress ariyo umugabo nawe ahera hagati umugore waramukunda aramushaka uriya muryango nawe niwe warawushaka ugasanga umugabo yatejwe stress zo gukururirwa ahangaha n'ahangaha rero navuga ngo uwo muntu usanze umuryango ashatse mutamukunda nabiba urukundo nabibe ineza uriya murongo nabasomeye havuze ngo ngo ntitukiture umuntu inabi yatugira iki twirinde kugira ngo ibyo dukora bibonekere abantu bose ko ari byiza ese ibyo ngiye gukora si uguhangana si uguhora si ukugira gute ese ibintu ngiye gukora birabonekera ko ari byiza bizafata igihe ariko bizakemuka hari n'ibidakemuka ibidakemuka ariko abantu ntibahite babigeneraliza urugero ushobora kujya muri uwo muryango wowe ndo mwebwe muri abakristo iyo couple nshyashya n'abakristo ariko bakomoka mu miryango iramye ibindi bigirwamana hari ibintu bitazigera bihura na rimwe mu buzima bakazakwangira icyo ngicyo impamvu mvuga ngo bibijenaliza ni uko hari abantu bashakana agahita avuga ngo mabukwe ni umurozi data bukwe ni umurozi sinzagerayo umurozi muhanganira mu mwuka ntabwo muhanganira mu bifatika uramusura uramugaburira uramwakira mu rugo rwawe ukaba amaso dukoresha ni mu mwuka ntabwo ari mu mubiri ibyo rero abashakana bagira ibyago byo kwisanga mu miryango itabakunda niba bibi urukundo ariko bibuke ko aho bari buruvome rudakama ni kwa Kristo nibagira n'urwabo bonyine rurabakamana kuko umuntu ashobora kugukorera ikintu kibi ukananirwa kwihangana ariko ivoma kuri Kristo biguha imbaraga cyane cyane ko abantu bamugiye kubana burundu twavugaga ku wagize ibyago akajya mu muryango utamukunda ariko n'abadamu nabo si shasha hari umuntu aba yifitemo umutekano muke utazi kubana n'abandi noneho akazashikira mu muryango bari umwe bakomunika bakundana bikazamunanira kumenya uko bari bubane we ni ikihe twamusangiza icyo nasaba umudamu ni ukugabanya kwikunda kuko urebye twebwe tuba dushaka ko abantu bo mu muryango w'iwacu baza bakahaba ibirori by'iwacu byose tukabijyamo tuguwe neza ariko ibyo ku ruhande rw'umugabo tukumva ntitubishyigikiye iyo tugabanyije kwikunda
mu byukuri uriya muryango turagenda tukaba abakobwa babo erega n'ubundi uri umukobwa wabo uragenda ukabera umukobwa nyako bwo akakwisanzura kushuko yisanzura ku muhungu we baramukazi wawe bagira icyo bakemera bakavugana nawe ibyo bintu birashoboka ndacyavuga nanone kuba ari muri Kristo Yesu ibyo bintu wabikora uriya muryango n'ufata nk'uwawe uzakubera umuryango koko tukagabanya kwikunda ikindi nasaba wenda abagabo no kwa filima abagore babo kubashyigikira hari igihe ibintu byose by'umuryango bijya mu mugore umusize inyuma akarushaho kujya inyuma akarushaho kumva bamubereye abanzi n'abadiversaire bamurwanya ariko iyo umugendanye ibintu bimwe na bimwe ukagenda ubimutoza ukabimucishamo bituma uwo mugore nawe abasha kwiyumva muri uwo muryango kurutaho ubushize twaganiraga na muramukazi wanjye mu muryango wacu turaganira cyane abo tuvukana twaganira tukaba dufite inkuru za kera n'iza hehe noneho rero abashatse muri uwo muryango kandi turi umuryango utari mutoya abashatse muri uwo muryango baza mu minsi mikuru cyangwa ibyo bazaba dufite amagambo atarangira bakabura aho bamenera ariko yarimo atubwira uburyo nyine musa umugabo musaza wanjye yagiye abimenyeza ati ni kuri atumeze ni ibiparo bitarangira nawe ujye uvuga cyangwa se useke cyangwa se ucikeze kuvuga inyuma bukera abimenyera atangira kuturusha inkuru niba ariko navuga umugabo rero abigiramo uruhare rukomeye kuzana uwo mugore akamwinjiza mu muryango ntahora amusiga inyuma ku buryo umugore yumva ari abantu baje guhangana nawe tukivuga ku ruhare rw'umugabo nifuza ko mu by'ukuri hari nta muryango usa n'undi ariko ahantu aho turi kuri ubu ngubu ni muri Afurika munsi y'ubutayu bwa Sahara aho imiryango ibaho mu buryo butigenga cyane reka ntange urugero hari mu muryango imwe n'imwe aho umugabo aza nabo bavukana bose n'abashiki be bose bakaza kuba mu rugo rwanyu kugeza ubwo wifuza no guteka utuntu twiza ushaka ukabona ntibiri buvemo kuko mutari bitari bukunde nyine bene abo bantu niyihe nama umudamu yisanze noneho mu rugo bose ariho baba hari imiryango ibaho gutyo kandi ukaba ugomba kubyubaha bene uwo muntu niki twa niyihe nama wamugira umugore ya umugore wisanze muri uwo muryango we atari wo muco akomokamo bizamugora icyo ni icyambere ariko iyo avuka muri uwo muco nawe aba yarabimenyereye aba yarabisanze iwabo bihora ari imvange aba yarabimenyereye ariko iyo ari umugore ukomoka mu muco utandukanye bizamugora ku nshuro ya mbere ariko navuga ngo ibyiza ni ugukemura iki kibazo byavuga ngo mievo prevenir que guérir nibaza nkanjye ku rwanjye ruhande ko ibyiza ari ugukemura ugateganya ibibazo bizaba ukabyirinda hakiri kare iyo bafashe ingamba zo kwitandukanya iyo miryango umuryango bakawugenera aho uba nabo bakaguma ukwabo bikurikije amikoro bafite uko angana ayo ari yo yose bizabarinda amakimbirane kuko amakimbirane yo byanze bikunze azaza hari ubwo mu rundi burya bijya bikunda kuko niba urugo ruri mu rundi hari umwihariko hari atari n'ibyo kurya gusa hari akanya uba ukeneye kuruhuka ukavuga uti nakoze ijoro ryose ni urugero ndaryama ku manywa kuko nyako kuko hari nturi butinyuka kuryama ku manywa uravuga uti arangaye kandi wenda nturyamishijwe n'ubunebwe uryamishijwe n'uko uri umwe filimiyeri waraye ijoro uryamishijwe n'uko uri umunyamakuru waraye kuri televiziyo ako kantu k'umwihariko w'umuryango buri muryango wose uragakenera rero navuga ngo ibi ngibi niba umuryango uri muri urwo rugo rw'umugabo niwe ukwiye kubiganiraho n'umugore we umugore akwiye kubipropoza umugabo igihe umugabo atabibonye cyangwa atanazi ko bibaho bakabiganiraho hakiri kare ibintu bikiri byiza hanyuma bakavuga ngo nibiba ngombwa iyi nzu niba ariyo nini tuyisigire ababyeyi tujye gukodesha gatoya kugeza igihe tuzagirira ubushobozi ariko urugo mu rundi ntihakira bitazabyara induru kandi atari n'impamvu z'urwango kubera ko ubundi urugo urigenga rwo ubyo ushaka guteka igitoki undi akabyuka ashaka guteka ubugari muri abagore babiri mu rugo ugasanga cyangwa yokobo akaba yavuga ati umugabo wanjye umuhungu wanjye akunda igitoki wowe ukaba ushaka ibindi byanze bikunze hariho n'abarengera umugore yapanga saro ireba ahangaha akaza akayinota ariko ndabona ibyiza ari aha kandi umugore akeneye umudendezo nawe muri urwo rugo rwe kuko akenshi abagabo batinjira muri izo detaye hari n'igihe batabibonamo ikibazo ariko abantu bakuze batari abahungu nk'uko tubivuga bakwiriye kubirinda hakiri kare ejo bitazaba amatiku batakigaruye kandi hari uburyo bwo kubyirinda mu by'ukuri nagira ngo nkubaze ikintu wabwira abagabo kuko umugabo ni umukemurampaka w'ibibazo byose hari ibyo ashobora guteza we ubwe hari n'amakimbirane ashobora kubaho atanabizi akazashiduka umuriro waka umugabo niyihe nama twamubwira ni iki twamubwira
nk'umuntu ugomba guhagarara hagati ntatandukane n'umuryango we kandi ntatakaza umugore kandi akarinda amakimbirane arimo hagati aho reka mbanze mvuge ngo turakurikirana rimbuze mbere hari iyo umuryango wose niko bavuze uwaraje mu rugo rugo ariko hari igihe noneho hari abavandimwe badafite ahandi bajya batagira n'ababyeyi uvanga hari baramukaze bawe bashiki umugabo hari barumuna we batagira undi muntu batagira n'ahandi hantu bajya nta n'ubushobozi bwaberekeza ahandi ntekereza ko umugabo nanone aho ngabakwiye guhagarara mu nshingano urugo yego n'urwe n'umugore ariko akwiye kwintegra madame akamenya ngo abone abavandimwe bakajya babiganiraho hakiri kare kuko abo bantu bagomba kuzaguma aho ngaho ntabwo buri igisubizo kiba ari uko abantu bagiye hanyuma uwo mugabo rero akenshi useruka nk'umukemurampaka byamaze gucika atazi n'igihe byacikiye abantu bararwaniye amasafuriya abantu bararwaniye ibintu bitandukanye navuga ngo umugabo niwe mutware w'urugo nubwo satana kenshi agasa umutwe kugira ngo nyine intama zitatane umugabo yibuka ko ari umutware w'urugo ajya anyuze amagirana ikiganiro n'umugore wamubaze se uri amahoro cyane cyane ko we yamufashe iminsi yo kumenyana n'umugore we barakundana biyemeza gushinga urugo ariko ntabwo umugore yagize umwanya wo kumenyana na famiye yose ngo bamenyerane bisanzure nagira umwanya wo kubaza umugore we umerewe gute famiye yanjye nta kibazo mufitanye kuko abagore nabo ikibazo hari ubwo tubanza tukabika tukamera nk'umugati urimo ugenda ubyimbamo umusemburo tukazaturika rero iki kiganiro nikibaho akajya amenya uko ibintu byifashe azabikemura bitararenga inkombe iyi nama ntekereza ko ari ingenzi kwiga kuganira n'abagize umuryango murabizi ko muri lockdown abantu benshi twize gukorera mu rugo hanyuma naringiye kwimura ofisi kugira ngo nyizane mu rugo twari turi kumwe n'abana na madamu tubanza gukora inama ndababwira tugiye gutangira gukorera mu rugo kubera ikibazo cya coronavirus mu byumba mute ndumva twarakoze inama nk'ebyiri cyangwa eshatu tuvugana kuri buri kantu kose tuzakira abantu ibintu byose tubivuganaho kimwe mu byo nashimiye imana ni uko nabikoze bampaye uburenganzira kandi byabaye byiza cyane umurimo urakomeza ntekereza ko kuganira ni ikintu cy'ingenzi hari rero abantu bo ndavuga abagore badafite amahirwe yo kuganira n'abagabo abagabo baba barigize intare bakaba batasize akanya na gato ko kuganira n'abo babana kandi mu by'ukuri umudamu udukurikiye arahanganye n'umuryango yashatsemo si n'ibyo gusa hari n'abandi bantu irindi tsinda ry'abantu twasize kandi nabo ari ngombwa ko tubivugaho aho umuntu ajya gushaka agasanga umugabo yari afite we yagize ibyago arapfakara hari abana bari aho ntibamukunda nabo biteguye guhangana abantu babaho ubwo buzima mbese badafite amahirwe yo kuganira kuko nabo baradukurikiye bubona iyihe nama wabagira abantu badafite ayo mahirwe kiba ari igihande kinini cy'igipande cy'urugo cyamaze gusenyuka kuko ibibazo byose bikemukira mu biganiro iyo bidahari rero biba ari ikibazo ariko still umugore ushaka kubaka adatakaje umuryango yashatsemo kuko burya kugira umwanzi w'iteka nabyo ni ingorane nyoko kuko ntimurebana ntimuvugana ntuzataha ubukwe bwabo ntazaza iwabo biba ari ibintu biremereye umutima numva umuntu atagombye kubana nabyo rero umugore ufite ubwenge wifuza kubaka igihe abona umugabo nta kiganiro ajya agira atajya abiha umwanya buriya muri famiye yashatsemo haba harimo abantu bumva kandi bashyira mu gaciro ashobora kureba se wabo mukuru w'umugabo mushiki w'umugabo mukuru babaho bumva bakaba babiganiraho iyo ari abantu bumva bahaye agaciro umuryango bashobora kumufasha gukemura icyo kibazo bakaba bo baganiriza noneho umuhungu wabo yibyihorera ngo abirekere aho ngaho hanyuma tuvuze kuri bariya bana basangwa mu muryango ariko uwo mugore uhaje atari we wababyaye umugore afite uruhare runini cyane kuzana amahoro hagati ye n'abana niwe ufite iya mbere impamvu uvuga ngo niwe ufite iya mbere hari igihe abana bananira hari teyate nigeze kumva kera mu ikinamico niba yitwaga ngo bazirunge z'ibisoga ni umwana w'umukobwa wari yarazonze mukase akamubera mubi papa yaza akiriza ibyo bibaho muri iki kinyejana hari abana bashobora kwicara bavuga ati uyu mugore ntazarubamo abo babaho ariko still umubyeyi niwe mukuru umubyeyi niwe uje kubaka umubyeyi niwe ufite matirite niwe ufite ubushobozi bwo kwihanganira abo bana biramusaba urukundo ruhagije no kwishyira mu mwanya aramutse ari njyewe wapfuye nakwifuza ko abana banjye babagirira gute
kuko ari giye umwana wundi tumuganizanye nk'ari umwana wundi ariko mubwire nko kwabwira umukobwa wawe mukunde nko kwakunda umuhungu wawe bizagufasha rero navuga ngo aho ngaho kugira ngo ubusabane bugende neza n'umugore ubifite mu ruhare kandi wibuke ko abo ni amaraso y'umugabo wawe kandi uwo mugabo nawe mwahuje amaraso ubumuhemukiye rwose iyo uteje abo bana kwangara bagahunga urwo rugo ubwo se uwo mugabo azagira umunezero umeze gute abana batazi naho baraye urakoze cyane kuba dukurikiye turi ku nsanganyamatsiko ivuga ku mibanire naho twashatse cyangwa twashatswe mu by'ukuri icyo nifuza ko tuvugaho cyane ni kijyanye n'imibanire ariko ibintu tutiho turavuga ni ibibazo byabayeho mu gutanga inama twatoza abantu imibanire kuva ryari ni iki twabwira abadukurikiye bafite bariho barabyara bafite abana kuko iyo ubwira hari ibintu bikunda gukorwa n'abapastoro aho wigisha umugeni asigaje ibyumweru bibiri ngo ashingirwe ngo uzubaho umugabo ntibabimutoje afite imyaka ibiri ntibabimutoje ari muto ntiwigeze umuhamagara ari urubyiruko ukajya n'imibanire ntekereza ko ari nk'ibyo aho abantu batozwa imibanire kandi bageze mu kibazo ni iyihe nama wagira ababyeyi kuko hari umuntu yakuze abana iwabo batakira abashyitsi agakura batamutoza ko hari igihe azabana n'abandi bizamugora kuba muri interina bizamugora kubana na korali aririmbamo bizamugora urugo yashatsemo kuko atatojwe imibanire mbere niyihe nama wagira ababyeyi imico y'amago yacu cyangwa imiryango yacu iratandukanye ariko dukwiye kureba aho duhagaze n'igihe duhagazemo tukagerageza kubigendanisha niba ariko navuga umubyeyi ibyiza twagombye gukora nubwo hari igihe nyine biducika twagombye cya mbere guhora twihugura ntabwo tuzi byose kandi aba bana turimo turera ntibazakomeza kuba abana ejo bazaba abagabo ejo bazaba abagore bagira amago yabo bakorera ahandi hantu hatandukanye nitubatoze nk'abazaba abagabo b'ejo tubatoze nk'abazavamo abagore b'ejo hazaza icyo kintu umubyeyi akitayeho hari ibyo aganiriza umwana we hari nawe uko yitwara ejo twabivugaga mu masengesho twari dufite ni ukuvuga ngo umwana yigira ku myitwarire yanjye kuruta amagambo ibihumbi nzamubwira nitwitware nyine nk'abashaka guhereza abo bana umurage mwiza kugira ngo nabo bazashobore kuba mu mago yabo amahoro nibaza ko rero buri mubyeyi wese yakwiye gushyiramo nubwo bitoroshye muri iki gihe duhagazemo ariko yagombye gushyiramo agatege akabera bene abana be urugero ku buryo umuhungu ashobora kwibaza ati icyazamara nanjye nkagira umugore umeze nka mama umukobwa akibaza icyazamara nanjye nkagira umugabo umeze nka papa tubabere urugero kubw'ubuntu bw'imana igihe duhagazemo nticyoroshye n'icyo abana bacu bazashakiramo kizaba gitandukanye n'icyo turimo yewe n'icyo ababyeyi bacu twebwe bashakiye mu gitandukanye n'icyo duhagazemo uyu munsi tubihuze n'igihe duhagazemo ariko tudatakaje nyine ubwo bumuntu kuko umuryango turi muri afurika umuryango ni uw'ingenzi uramataringa nta hantu wawushyira bitandukanye ni mu bihugu biteye imbere aho umuntu yibana burundu akibana burundu imyaka n'imyaka atazi naho abavandimwe be bandi baba ahangaha biracyatandukanye mu gusoza nagira ngo tuvuge ku ni gute umuryango wabaho udatsikamiwe gutsikamirwa yego mwari muvuze ko hano umuryango ubaho umuryango urashafite igisobanuro kinini hano kandi twifuye ikiganiro cyacu kigamije kubaka umuryango hari ubwo ubona umuntu abaho ukabona umuryango ntiwigenga mu ijambo riri ukuri ukabona umuryango ntiwigenga barahabwa amabwiriza n'ahandi hari abamama bagiha amabwiriza abahungu babo cyangwa se umuntu akumva ko azakomeza kugira uruhare mu myubakire y'umuhungu we cyangwa umukobwa we bene abo bantu niyihe nama ni gute umuntu yabaho yigenga adatsikamiwe n'imiryango nibaza ko cyambere tubikura mu kwisobanukirwa kuko buriya urugo nubwo twagira abajyanama babi nubwo twagira abantu badusenyera ariko nitwe dufata icyemezo cyo kurusenya cyangwa kurwubaka umuntu wese nabanze ahagarare ku muryango we uwo muryango yubatse amenye ko ni uw'agaciro niwe ashinzwe hanyuma mbere nk'uwurinda nk'uwuproteja yawuproteja kuba iwabo yawuproteja ku nshuti mbi yawuproteja ku bintu bitandukanye adatandukanye nabo ariko hari uburyo
umugore tuvuga uyu mugore yajya gusuzugurika mu muryango yashatse mu bigenda bite hari amagambo bara mu kazi be bashobora kuvuga hari amagambo ababyeyi batabaye beza bashobora kuvuga mu kumugore iyo umugabo ahagurutse agagarika icyo kiganiro kavuga umugore wanje nuwanje ntimukwiye kumuvuga ibi nibi nibi barekeraho uvuga ngo azi kuba ku rugo rwe umugore nawe yahagaze ku muryango akenshi ku ruhande rw'umugore biba ryari iyo umukobwa akomoka mu muryango ukize akenshi bakunda umunyamafaranga wiwabo akunda kuza kugenga uwo muryango mushyashya umugabo wawe imeze gute ni njye wenda bagira n'ibyago wenda akaba bafashwa n'uwo muryango kwishyura inzu kwishyura amashuri y'abana abo banyamafaranga bagashaka kugenga uwo muryango nanone uyu mugore ahagurutse akagwana ku cyubahiro cy'urugo rwe ku cyubahiro cy'umugabo we bigira limite bigira aho bigarukira uduha amafaranga cyangwa dukoresha n'igihe umuryango washatse amabari bo bakubereye bose umukwe wabo akaba ari umukozi wo muri uwo muryango ibyo ni ibintu bibaho ariko iyo umugore ahagurutse akagwana ku cyubahiro cy'umugabo we muradukoresha ariko nahangaha mugarukira akabikorana ikinyabupfura birakunda rero nongere mbwire abashakanye ko responsibility n'iki miryango yabo izaba cyo nibo babifitemo uruhare nta kuvuga ngo mama yaransengeye muramukazi wanjye yaransengeye baramubanje baransengeye warisengeye mu yandi magambo warabyakiriye ntabwo urugo rukwiriye kurobanura nubwo tuvuga mu bukristo kugira neza gucumbikira abashyitsi kujya gute ariko ndahamya ko hari umushyitsi nacumbikira utaha yagaruka simucumbikire kubera ko yaje kwangiza umuco uri mu rugo rwanjye twigiye n'imbere gatoya ibibi byinshi birimo bikorwa mu miryango mu bana b'abakobwa cyangwa abahungu ubusambanyi bwa mbere buba ku bana buba bwakozwe n'abantu bo mu muryango n'ababyarana b'onkere batoya n'ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo umuryango wawe urinde ufite inshingano zo kuwurinda utabikoranye ubugome utabikoranye kwikiza abantu hari n'igihe uvuga uti ngewe narakize banyishyura amashuri none ndaho ujya utabikoranye kwikiza abantu ariko ufite inshingano zo kurinda umuryango wawe ntiwemere ibyonnyi byose biza byangiza ya urakoze cyane uvuze akantu k'ingenzi hari abantu badukurikiye barahuye n'ibikomere biremereye biva muri ya makimbirane aba ari mu muryango ugeretseho akandi kantu nako ko kwitabwaho abantu benshi twaganiriye bafashwe ku ngufu ntibyari kure y'umuryango ni umukozi wo mu rugo ni babyara ni ba onkere ni abantu bo hafi aho mu by'ukuri umuntu akazaba n'igikomere cy'ubuzima bwose hari abadamu rero bageze igihe ubuzima butakiryoheye yumva no kuba muri urwo rugo ntacyo bimubwiye nihe nama wagira umuntu yahuye n'ihungabana agahura n'ibikomere bivuye muri aya makimbirane yagiranye n'abagize umuryango icya mbere namubwira ni ukwiyemeza kutarekura umuryango we nuvuga ngo ibindasa imyambi satani anyoherezaho akoresheje abantu batandukanye icyo satani agamije ni ukugira ngo wa muryango wanjye nkurekure ukwiye kwishakamo imbaraga ukwiye ku mwami yesu ukwiye mu bajyanama beza kutarekura umuryango wawe icyakurasaho icyo ari cyo cyose n'ubukana cyaba gifite uhirima ugwagwana no gukomeza umuryango wawe no kutawurekura ikindi iyo umuntu yashaririwe cyane n'ubuzima akwiriye kudakomeza urugendo ari wenyine ni byiza gushaka umuntu mwaganira ni byiza gushaka umuntu wabwira muri iyi miryango haba hano iwacu haba hirya no hino mu isi hakorerwamo ibintu bimwe bibi rimwe na rimwe bitabasha kuvugika ariko iyo wegereye umujyanama umuntu ubona kurushije intambwe runaka muraganira akagufasha ikindi ugashyiraho uburinzi ahashoboka kugira ngo ibyo byabaye bitongera kuba cyangwa ibyakubayeho bitazaba ku bana bawe ntabwo rero imana idusaba guhumiriza nta nubwo imana itubuza guhagarara mu nshingano nidusenge nidukumire ariko niduhagarare mu nshingano murakoze cyane abari bakurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza kinyura ku Gakiza TV twaganiriye ku mibanire yabo aho twashatse cyangwa aho twashatswe nagira ngo mbibutse ko aho washatse uri misiyoneri imana yarakwizeye gutumayo nubwo wasanze ubutaka ubibaho atari ubutaka bworoshye ariko hari ahantu hahingwa n'amajagu hari aho bakoresha umujojo hari aho bakoresha ipiki gerageza atugira inama pasiteri ko ni byiza kugwana kudatakaza urugo rwawe ukora ibishoboka byose ntutakaze urugo kuko haba habaye abana bazabihomberamo waba uremye amateka utazakosora imana izagufasha kandi imana izabana nawe muri uru rugamba rwo kubaka umuryango wicika intege komeza ibyiringiro abaroma twakunze kwifashisha abaroma 12 umurongo wa 12 uravuga ngo mwishime mufite ibyiringiro mwihanganire amakuba mukomeze gusenga mushikame imana izabana nawe kandi imana izagufasha ukosore ibiri ku ruhande rwawe hanyuma
aba abugo n'abagutera ibibazo basengere bamurikira Imana kandi ubiganireho na mugenzi wawe mwubakanye urugo ruzaba ruzima. Reka nsabe pasteur adufashe gusenga asengere imiryango Imana ikemure ibibazo birimo kandi imiryango nayo ikiri mu ntambara Imana ibahe imbaraga zo kugwana intambara nziza Imana inarinde imiryango yubatse neza. Data mu izina rya Yesu Imana y'amahirwe ya kenshi Imana itagitureka Imana itugarukaho ikongera ikatwegura ndasenze kugira ngo usange iyo miryango yose yakomerekejwe n'imiryango yashatsemo kugira ngo ugaruremo ubuzima ugaruremo urukundo ukoresha abahungu bawe n'abakobwa bawe maze ugire ibyo ukiza. Ndasabira abagore imbaraga ndabasabira umutima wagutse kugira ngo bashe gukunda no kubabarira imiryango baba barashatsemo ntibakire ntibere ku rukundo ikababera mibi. Niko sengera n'abagabo basuzuguwe n'imiryango bashatsemo bakamburwa agaciro n'imiryango bashatsemo kugira ngo wongere ubake imitima yabo abendaga gusenya basenyewe n'imiryango bashatsemo ubakize ubibutse ko imiryango yabo ari iy'agaciro ari iy'umumaro ari iy'ingenzi mu maso yawe kugira ngo bayikomereho ukize ibikomere byo mu mutima byaturutse mu miryango mu bavandimwe ba bugufi. Niko ko gukomeretswa n'uwo muvandimwe biragora ngo ndetse no kubunga kugira ngo wongere basubirane biragora nk'uko birivugwa ngo birutwa kuhuza umudugudu cyangwa se kwigarurira umujyi ariko uri Imana y'amaboko uri Imana ishobora byose. Re mu bushake mu mitima y'abagore yo gushaka icyiza re mu bushake mu mitima y'abagabo ukubaka bashizemo ubushake abumva byararangiye ubagore mu bushake kuko urabishoboye kandi urabashoboze mukunzi mwiza. Icyubahiro cyose nikigarukire ni mu izina rya Yesu dusenze amen. Bani bahumugisha amen.